Bamwe mu baturage bifashisha amagare mu guhana kugeza umusaruro wabo ku masoko anyuranye mu karere ka Musanze no mu yandi masoko yo mu turere bihana imbibi baravuga ko icyemezo cyafatwe ko nta gare ryemerewe kugenda kabone n'uko ryaba ritwaye ibiribwa ngo birimo gutuma babura uko babaho muri iki gihe cyo kwirinda icyorezo cya COVID-19 aho basaba ko bakoroherezwa maze amagare yifashishaga mu gutwara ibiribwa akaba yakomorerwa. Ikibazo dufite twebwe twese ni uko amagare bayahagaritse kandi baratwemereye yuko amagare agomba gutwara imizigo nta kibazo n'ubu rwose dufite ubwoba yuko n'inzara nayo iratwica. Njyewe ncuruza ibigori n'ibirayi ariko ubu ngubu imitwaro yanjye yose iraho ngaho nabuze umuntu unjyanira imizigo. Ubu gucuruza kwahagaze? Ubu twacuruzaga none tugakoresha amagare. Amagare bayafunze ngo nta gare rigomba gutwara imizigo. None ubu turabigenza dute? Kuko twakoreshaga amagare abagenzi bakagenda n'amaguru ariko umuzigo wagiye. Navaga muri Nyabihu nzi Musanze. None ubu ntabwo nashobora kuyikorera wa muzigo ngo ngende n'amaguru ntabwo ubu nabishobora. Ubu ni ikibazo nta n'ukwicwa n'inzara. Ubundi amagare niko gadupakirira ibintu ducuruza kandi ntabwo twashobora kubyikorera ku mutwe ngo tubivane hano tubivane tubigeze iyo turabigeze. Nicyo kibazo dufite rero mudukorere ubuvugizi ayo magare bayareke yakomeza yadupakirira ibintu. Igare bazafata ripakiye umuntu ryo bazarihane rwose ariko iripakiye imyaka barigihorere. Atwara abantu bayafate ariko atwara imizigo mutubabare mutugerere no ku buyobozi bukuru rwose mutugirire ibambe n'imbabazi. Umuyobozi w'akarere ka Musanze Madame Niwumuremyi Jeannine ku murongo wa telefone yavuze ko iki cyemezo cyafashwe muri gahunda yo kunoza imikorere mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya coronavirusi gusa ngo iki cyemezo kikaba kigiye guhabwa umurongo. Ni mu rwego rwo kwirinda coronavirusi ntabwo ari ukuvuga ngo ibintu birahagaze birarangiye ariko hari kunoza ibintu bigakorwa ariko bigakorwa muri gahunda gahunda yo kwirinda kandi gahunda ijyanye no kubahiriza amabwiriza twahawe ariko ni ngombwa ko abantu tubyumva kimwe tukanoza ibyo dukora ariko ibyo twemerewe gukora n'ibyasigaye bikorwa hari impamvu byasigaye byemewe gukorwa ariko ni byiza ko ibintu binozwa bigahabwa umurongo kugira ngo hatagira uwitwaza ngo iki kiremewe akagikora uko yishakiye nta bwirinzi burimo. Ni ukunoza rero umuturage yemerewe kujyana imyaka ye ku igare. Ni ukuvuga ngo abijyanye ku igare abijyanye ku mutwe hari n'ushobora kubijyana ku mutwe akabijyana nabi. Ubu mwabonye ko hari n'abagenda mu nzira rwose tukamuhagarira tuti wowe uri kugenda nabi mu nzira kubera ko wajyanye na kanaka kubera ko mufatanye ku rutugu kubera ibyo dukora byose tugomba kubikora mu bwirinzi. Ibirinzi bigomba gucuruzwa amasoko agomba gukora ariko akorwe twirinda n'ibihangane arahabwa umurongo. Nubwo kujya guhaha ndetse no kugeza umusaruro ku isoko bitahagaritswe muri iyi minsi hashyizweho ingamba zitandukanye zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 gusa ngo nabyo bigomba gukorwa mu bwirinzi bukomeye hakurikizwa amabwiriza yose yashyizweho agamije gukumira no kurwanya ikwirakwira ry'icyorezo cya coronavirusi. Gaston Nirembere, BTN TV mu karere ka Musanze ho mu ntara y'Amajyaruguru.